Esashimwe cyane. Amen. Uko rero twagiye umwana w'Imana turi mukozi w'Imana. Yego. Ndavuga ku bintu bitatu. Urukundo rw'Imana. Yego. Ndavuga umudendezo. Ndavuga uburyo twarusakaza. Ndavuga no mu gukiranuka muri ibyo byose. Turasoma muri Yohana wa mbere 3 murongo wa 16 wadusomera sinzi ndagira vuba ntabwo nirakomenti namwe muzi Kinyarwanda murabyisobanura mwe kuko ni ijambo ni Kinyarwanda cyote birumvikana ntabwo sobanura kiramo Yohana wa mbere 3:16-18 Iki nicyo kitumenyesha urukundo icyari cyo nuko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu natwe ikidukwiriye nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Haleluya. Ariko se ufite ibintu byo mu isi akareba ko mwene se akenye akamukingira imbabazi ze urukundo rw'Imana rwaguma muri we rute? Bana bato twe gukundana urumamo mu magambo cyangwa ku rurimi ahubwo dukundane mu byo dukora no mu by'ukuri. Dusomere mu Bakolosayo 3:11 Bakolosayi 3:11 haravuga ngo aho ntihaba umugiriki cyangwa umuyuda wakebwe cyangwa utakebwe cyangwa umunyeshanga ligawa cyangwa umusikuti cyangwa imbata cyangwa umudendezo ahubwo Kristo ni byose kandi ari muri bose. Haleluya. Udusomere kandi Matayo 28:19-20 Matayo 28 aho mwese ndumva muhazi 19:20 nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Amen. Kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Amen. Mesashimwe cyane. Ahandi ndajya kwasoma turangiza kuko icyo nifuza ngewe icyo ndicyo nifuza ko mwabaye. Hari ijambo rivuga ngo icyo ushaka ko abandi bakubwira aba aricyo ushaka ko n'abandi bakubwira icyo ushaka ko bagukorera aba aricyo ukorera abandi icyo ushaka ko bakubwira aricyo ubwira n'abandi. Urwo rukundo rero nirwo twifuza ko niba uko dutanga niko nifuza ko mwarwakira cyangwa se nanjye narwakira mu buhaye. Urukundo rw'Imana rero Yesu burya yarutanze ntabwo yarobanuye yarutanze mu mudendezo. Namwe rero turi kumwe nanjye nifuza ko nawe warutanga mu rugo cyangwa se ukarutanga aho uri ku kazi cyangwa se ukarutanga mu muhuye kuko twifuza ko niba turi abayobozi namwe byo kwirebaho cyane noneho tukagira za komenti nyinshi cyane tukajya muri rya jambo ngo muzumve ibyo mvuga ntimuzarebe ibyo nkora. Icyifuzo mfite kuri njye kandi namwe mbifuriza ni uko mu byo muvuga mu byo mukora ingendo yanyu yanyigisha yewe uko mureba n'uko ukora. ni uko aho uri nakwiyumvamo wumva ko nanjye nshaka kuba modo nk'uko nawe uri modo. Icyo uko ubitanga nanjye nkabyifuza. Ubwo nibwo butuma nakwifuriza kugira ngo nawe ubuhe abandi, kugira ngo muzakare hose
ntabwo nifuza ko tubugumana hano mu b'umudendezo, nifuza ko twabukwiza hose. Ijambo rya mudusomere muri Zaburi ya 50 ntabwo ari nyinshi. Uwiteka ninde uzaguma mu mahema yawe? Uwiteka ninde uzaguma mu ihema ryawe? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? N'ugendera mu bitunganye, Amena, agakora ibyo gukiranuka, amena, akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we, haleluya, utabeshesha abandi ururimi rwe, ntagirire nabi mugenzi we, ntashyushye nkuru y'umuturanyi we. amen. Mu maso ye ni umunyagisuzuguriro, arahinyurwa. Mu maso ye umunyagisuzuguriro arahinyurwa, ariko abatinya Uwiteka arabubaha. Amena, icyo yarahiye nawe cyamugira nabi. haleluya, haleluya, ntaguriza ifeza kubona indamu, haleluya, waragira, cyangwa ntiyemera ibiguzi utariho urubanza. Ugenza atyo ntabwo azanyeganyezwa. amen. Bene data, icyo nashaka kubabwira aho ngaho, mwirebaho muri mu rugo iwanyu, mwirebaho muri mu itorero ryanyu, aho mwajyaga musengera kera, twumvise ko muri abo umudendezo muri abo baragiye mwaje bwa mbere. Mwirebaho muri mu murimo mukora, hari iki? Hari amatiku, hari gusenyana, kugira ngo barebe njyewe abarigeme ishyira mu nda njyenyine ntagire uwundi abona. Ese uwo muntu niba bikora mu rugo mu bana be hari abana heza n'abadaheza, ese umva akwiriye kuba umubyeyi? Niba bikora ayobora mu karere cyangwa se mu kazi ke akagira abaheza n'abadaheza, ese murabona akwiriye kuba umuyobozi muzima? Mwakwiriye kuba manager? So icyo mbifuriza rero, ntabwo ngajya muri komite nyinshi cyane, mbifuriza ko niba uri umubyeyi, uri umuyobozi uri hano, uri umumanager w'akazi uri hano, mwige gukwiragiza urukundo na mu kirundi, gusakaza, kugira ngo wowe ibikuvamo ibyo urimo urakora n'abandi bashobore kubikorera abandi, bityo u Rwanda nka superfisi ibirometero 26 n'ibindi abantu bakwigwa mu kanya gato, ariko niba bitinze uzajya wenyine kandi imitungo irahari. Bene data, mu rukundo rero ntabwo Yesu yagwigumijemo wenyine, yashaka ko namwe murukira n'abandi kugira rugere ku bandi. Isi yose iri nziza, ubwo Rwanda rwiza, abana b'ejo mubigishe, abapapa, abamama, ntimwikunde ngo mubyara abana ngo muzagire ngo ibyubahiro gusa, mureke n'abandi nabo babyare, noneho urukundo rusakare hose, ariko mugire limite kugira ngo ntihagire uburi cyajya, ntihagire aho buri cyo wajyanwa, mwese mubera, kuko hari umugani mukibavuga ngo haraye inzara hazinduka inzigo. Bene data, ninde uri muri ijambo rimwe ndavuga ni wariye n'uwese udahari narimo yumvira ahandi ndakiki, mbifuriza kurya, mbifuriza kuryama, mbifuriza kubaho neza. Imana ibongere umugisha. urangije udokora duhawe na uruwanjye ibyo bijya ebijima naburane singize Yesu wanyogeje ibyaha iteka ukorera
ibyiza bizibutse no mipaya mukiza sidarorera kwishima singize Yesu wanyoheje ibyaha anyigisha inzira ye hose ndashimezerwe singize Yesu wanyoheje ibyaha ako karangije amagambo menshi ntabwo ariyo ngombwa abo ibicumuro byo ni iby'imfura ariko ntabwo ariyo ngombwa ndashimira Yesu yatugiriye neza atumenyesha ubutumwa akatubohora urupfu rw'iteka ibyo bintu ngewe biranezeza cyane nta kibazo mfite njya mfite kuva nabimenya kandi ntacyo nzigera ngira ikindi ndashimira Imana ko ibintu byayikoremo cyane ndashimira Imana ko yaduhaye uburyo bwo twumva ijambo ry'Imana wakumva neza atabavuze ukamenya ibyo ukwiriye kwakira amena n'ibyo utagomba kwakira amena wabyumvise kera twarayoraga bura byose ariko ugira amena yanjye muri iki gihe ntabwo iyo yivuze gutya birinjira n'amagufa arinjira ni ukuyitondera rero ukamenya aho uvuga ati mena hari ibyo ndabishimira Imana iyo pasiteri wacu avuze iyo Francois avuze iyo Gad avuze iyo namwe muvuze ndavuga ngo ahangaha ni amena ariko haza uwa karanda akavuga igihe bavuga kuri radiyo ukavuga ko Mana yanjye aravuga we umva ukavuga uyu muntu kuko aya mafaranga avuye icyo agiye kuri radiyo uribaza kugira ngo umuntu ahagarare imbere y'abantu ibihumbi n'ibihumbi ariko abantu batahe nta kintu bamenye nimugoroba naraye ngize ikiganiro mu rugo n'abana n'umudamu n'abantu bari baje gusura ibi bintu byitwa inyuguti biri muri Bibiliya rero aha ni ikibazo gikomeye cyane twageze ku bintu bino byo kuvuga ngo batwageze no byo kuvuga indimi n'ibiki byose umuhungu wanjye asengera ku rugamba umudamu wanjye asengera namwe ahandi mutayemewe ariko inyuguti nyine ni hatari noneho tugira ahantu tuvuga ibintu bihereranye n'uko abantu nitugera mu ijuru ngo bahinduriye benshi gukiranuka ngo bazarabagirana ngo bakaka nk'inyenyeri urumva ndababaza inyenyeri ugasanga zitiranye n'izo hano mu kirere hejuru bakazitiranya n'izo bavanze bashyira hano ku bitugu umudamu wanjye avuga ngo yavutse afite agakiza ariko afite imyaka 55 ubu atari yamenye iyi nyenyeri ivuga iyo ariyo birababaje rwose uribaza kugira ngo umuntu avuge ngo yavukanye agakiza amaze imyaka 55 mu idini akaba atazi inyenyeri ivugwa iyo ariyo abakiranutsi bazaka nk'inyenyeri akaba atazi ibyo bintu n'ibiki njyewe rero nahise mbabwira baravuga ndabwira nti ibi byo kwaka n'amanyenyeri njyewe umva uko njye bibimbwira mbwira uko Yesu azaba ari asa nibwo nanjye nzasa iyo nyenyeri urumva uwaguha inyenyeri ukaka nk'iyo mu kirere aho ubona njyewe nk'isi nk'uko Yesu asa bifite agaciro kinini ngo si byanditswe urabishyira hetse ngo kandi byanditswe ntabwo bazi igifite umumaro icyayi ariko njye ndashimira Imana yuko bahawe ubwenge bwo kujya tumenya uko ijambo ry'Imana rivuga ko ikiguzi cyane cyane inyenyeri yo mu ruturuturu ni Yesu Kristo. Amen. Ibi bintu kandi umurundi byo ukunda kuvuga ngo kubifata minyenyeri ntukajya mufata nk'ibintu biri aho
iyi Imana ibakoreye akantu mujye mukumva mukishimiye. Ubu rero maze kuva twabwira Rurindo ntabwo nigeze kubona umwanya wo guhagarara imbere, ariko ya bene data njyewe mfite umunezero wo gushimira Imana yuko yadufashije tukarangiza cya giterane cy'Rurindo. Icyo kintu gituma Imana kubera iki mu mutima wanjye banumva Imana yadufasha mu mwaka wenda mu ntege zacu dufite tukagera ahantu dusohokera tukajya kuvuga ubutumwa bwiza, niko mbyemba byumva mu mwaka umwe wenda da kubera ko dutegeye twacu dukeya ariko biriya bintu twagiye mu Rurindo mu murimo w'Imana tukabijyamo tukagaruka mu mahoro. Bishimira Imana ko Imana yadufashije, kandi uko biri kose ntihazabura abantu bamenye ubutumwa bwiza hariya i Rurindo. Yesu aduhangayikisha. Ngiye kuririmba akaririmbo kamwe rero, hanyuma ntabwo umwanya. Bakundwa b'Imana ba Kristo turi hafi gutaha muri gakondo iwacu mu murwa z'amahoro. Bakundwa b'Imana ba Kristo turi hafi gutaha. Namo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe amubaza ati mugenzi wanjye iki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe arahora rwose. Maze umwami abwira abagaragu be ati nimumubohe amaboko n'amaguru umujugunye umwijima hanze, niho bazaririra bakahikinira amenyo. Kabatowe ari benshi ariko abatoranijwe bakaba bake. Abaroma bice 4 murongo wa 16 ntosoreza. Abaroma bice 4 murongo 16 aravuga ngo icyo gituma byose biheshwa no kwizera ngo bibe iby'ubuntu, iryo sezerano ribone uko rikomerezwa urubyaro rwose, nyamara si urw'abakomeza amategeko gusa, ahubwo ni urw'abafite kwizera kwa Aburahamu ari we sogokuruza wa twese. Amen. Haleluya. Haleluya. Ijambo ryo muri Matayo naryibajije ibibazo byinshi, nibaza nti abantu bari bagezeyo, hanyuma uyu muntu akaba yari yiyambariye neza umwambaro wiwe, irihe kosa ryatumye ajya hanze aho bahekenyera amenyo bagahurira na biriya bibazo? Haleluya. By'ukuri tuvuga ubutumwa bwiza bwo kwizera Yesu, ariko abantu benshi ntibabyumva kuko bumva ko bakifitemo ubushobozi bw'ibyo bakora. Mu by'ukuri nta muntu wakora nk'ibyo Yesu yakoze hano mu isi. Atubera urugero kuva avutse kurinda apfuye, ndetse n'umwana w'umuntu w'umucamanza ari we Pilato ariko urwandiko ruvuga ngo uyu nta cyaha ngiye mubonyeho. Ko hari ikintu cyanangaje kuri Pilato, ndi muri prison ndimo nigisha, noneho urabona haba hari abanyabyaha benshi, ndababaza ati ninde wishe Yesu? Icyo kibazo cyabaye intambara ikomeye cyane. Abandi ngewe mfite ibibazo by'ibyaha ndegwa, ndishyiraho n'icyo kwica Yesu. Ati bo ndabigisha ndavuga nimutemera ko mwishe Yesu ntabwo muzagera mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya. Yesu apfuye mu myaka 2000 ishize, njye namwishe. Icyaha cyo kwica kiraremereye hariya, ariko uwahishuriwe ubutumwa bwiza ni umuntu wemera ko ari we wishe Yesu, kuko niramwishe naramubanza ibyaha byanjye, ibyo byamugiriye kuriya. Haleluya. Hanyuma niba yaramukiranutsi mu bisi bose kugera hatanga ubugingo bwe, ninde wamwizeye, wizeye ibyo ngibyo? Haleluya. Yaraje atubera urugero rwiza, pasinga ubuzima bwe bwose hano mu isi, kandi ubuzima yaciyemo nta cyaha twigeze tugira gute tumubonaho, ariko apfa urupfu rw'agaki abanyabyaha. Vuga ngo yapfuye urwanjye, hanyuma ampereze ibye yakoreye hano mu isi. Haleluya. Nicyo gituma rero byose biheshwa no kwizera, kandi bizamwe no kwizera biba ari iby'ubuntu.
Haleluya. Yaranditse yariya Abaroma 4:5 avuga ngo ariko udakora ahubwo akizera. Udakora ahubwo akizera. Naryo jambo ryari rinkozeho cyane. Haleluya. Iyo umuntu yakoze icyahembwe ntabwo bakita icy'ubuntu ahubwo bacita ubwishyu yishyuwe igihwanye n'ibikorwa yagize gute yakoze. Hanyuma umurongo wa 5 avuze ngo ariko udakora ahubwo akizera. Haleluya. Utsindishiriza abanyabyaha kwizera kwe kumuhaneza no kujya gute ngo ubuzima bwacu nibutizera Kristo wakiranutse buzarimbuka. Haleluya. Uriya muntu yari yemyeka ko ari yambaye costume ko ubukwe butahwa n'abantu bambaye amakositimu cyane. N'umwenda w'ubukwe yari yambaye costume, shati yera, karuvate irimo udukarokaro tw'ubwenge, hanyuma na costume sinzi ubwoko bwayo. Haleluya. Urukweto rwiza n'amasogisi yadumbye kabisa. Abandi bari baraho rero bavuye iyo ngiyo mu mihanda ngo bari ababi n'abeza. Urumva nyine harimo bakanyakanyaga mu kwambara neza, ariko hari n'ababi bya burundu banoza amayibo, bose bahurira iyo ibwami. Haleluya. Kondisiyo ari imwe, ari ukwambara ikanzu uri buhererweyo. Hanyuma rero baremera barambara bajya mu nzu. Nyirubukwe araza kuko niwe uzi ikintu kimwe agenderaho kugira ngo abantu batambukwe. Haleluya. Kandi burabukwe bwari ubukwe bw'umwana w'umuhungu w'iki w'umwami. Nta ntwererano bagusaba, ntaki, nta mafaranga, nta kintu na kimwe bakwaka. Arihagisha umwami. Haleluya. Hanyuma mu cyumba aramubaza, none mwene data ni igiki cyakubuje kubahiriza itegeko ryanjye? Kwinjira hano ukuba wambaye nk'abandi, none nturi gusa nk'abandi. Uwo mugabo birashoboka ko avuga ati ariko nuko ntasa nk'abandi. Nabona nashobotse akajya reba inkweto z'akareba costume akavuga ariko se w'ikibi ibi byo murimo murabitesha agaciro. Hanyuma haleluya. Umwami yakomeje kumubaza cyane, aramubaza yasubiyemo abaza, mugenzi wanjye ni igiki cyakubujije kubahiriza itegeko ry'ibwami? Kwinjira hano no kubusa n'abana. Ongera akareba akabona ahubwo niwe bajombye ibintu by'ibikanzu by'imyeru. Hanyuma rero aramubwira ni njyewe uyobora hano, ibagufate bakuboha amaguru n'amaboko bagusohore. Usanga aho abandi bari hanze hirya n'abarozi n'aho baririra bagahekenyera amera. Haleluya. Haleluya. Nukuri reka dusoreze ku cyanditswe n'icarire. Abaroma 12:13 umurongo wa 14. Nukuri abantu benshi bari kwambara umwenda wa Yesu kandi ariwo mwenda Imana ishaka. Hansomere Abaroma 3:13 umurongo wa 14. 13 umurongo wa 14. Abaroma 13 umurongo wa 14. ahubwo mwambare umwami Yesu. Uko mwambare umwami Yesu Kristo. Kandi nimuhe urwaho imibiri yanyu. Kandi nimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwambare umwami Yesu kandi imibiri yacu nitiyumva ngo ikora ibyo yigira gute? Kuvuga ngo kamere ibyo yifuza turayizi mu Bagalatiya 19. Ibya kamere turabizi. Hanyuma n'iby'umwuka natwe tugize gute? Turabizi. Ariko uwambaye umwami n'ibiki bimugaragara. Haleluya. Uwambaye umwami Yesu ni ibiki bamubonaho. Haleluya. Hanyuma rero mwambare umwami Yesu, abazabona umwami Yesu hari ikintu bazabona. Haleluya. Ijambo rirakomeye. Abambaye umwami Yesu yubarebye hari ikintu ugira gute ubabonaho. Kandi umwami Yesu ikanzu yiwe irera. Haleluya. Bazatinya guhinduka imbere, bazahinduka
kubera iki umuryango iyo myambaro nibi bisaba bikiye y'ubukwe kintu barakiririmba ariko ntabwo bagishyikira haleluya ukuri Yesu yarigishije amagambo akomeye avuga ngo bazaza bavuge ngo none mwami ko twavuze twanuye twavuye abantu twakiriye ibiryo twagiye mu bitaro twa none ko tutiyumvise ababwire ati mwebwe ngo inkozi zivaho ziva abantu bizwe inkozi zibibi ariko hari indi gurupe yabwiwe iravuga ngo narishonje uragira gute urangaburira ndwaye uramvuza ngize gutumaho kuba ariko iyo gurupe yongera avuga ngo ibyo twabikoze ryari haleluya haleluya twumva ko atari bo babikoraga ahubwo babikoreshwaga n'ikibarimo haleluya hanyuma rero nimba mukorera ibihembo muzagenda n'ubundi mugiye kwishyuza iki ibihesha aho rero nimuhagera muzagaragara kuko umwami azababwira ati muri inkozi hubwo zibibi mumva imbere toka ariko abatazi ibyo bakoze haleluya abakoreye mu rukundo bo bazavuga bati ibyo ngibyo ko kumva tutazi n'igihe twanabikoreye ariko Pawulo aravuga ngo rero sinjye ubikora kuko njye ndiyizi Pawulo wasabaga inzandiko zijya kubarenganya ndiyizi rafite ifuhe naricaga nararimba ariko ubu ngubu sinjye ahubwo ni ikindimo haleluya ni Kristo uri muri njyewe kuko njyewe noneho sigaye nicekinga ngasanga sinjye haleluya mwambare Kristo nibwo imibiri yanyu tazabona urwango gukora ibyo gize gute bifuza kuko ibyo umubiri wacu wifuza gukiranuka wifuza kwera wifuza iki wifuza Pawulo arandika mu Roma ibice biri mu murongo wa 14 ukamanuka ngo je muri kamere yanjye nahoraga nifuzaga gukiranuka ariko gukiranirwa nkasanga nibyo nikoreye n'iki wakwifuza ngo ugereho ntacyo ariko ni mwambare Kristo haleluya uwo mwambaro nashaka kuvuga ku mwanya kwambara Kristo kandi nitwambara Kristo hari icyo bizabwira haleluya nami cyo gusaba n'umwuka ubwenge no kuwishyurirwa dusheho kukumenya nitukira abacu twiyobore mu byo dukora bitadukwiriye duhamagariwe gukora umurimo yaduhamagaye hakiri kare nitukira abacu twiyobore mu byo dukora bitadukwiriye duhamagariwe gukora umurimo yaduhamagaye hakiri kare mwami icyo musaba haleluya n'umwuka ubwenge no kuwishyurirwa dusheho kukumenya haleluya hanyuma abafite ikibazo ku gukiranuka ni ku buzima bwo kumenya Yesu rwego uriho mu kumenya Yesu nirwo rwego rwo gukiranuka uriho hanyuma Bibiliya iravuga ngo mumenye urukundo rwa Kristo ruruta uko rugira gute rumenywa kugira ngo mukure mugere ku gakiza kazima haleluya kuva ngo ibanga riri mu kumenya Pawulo we yabuze ukuntu abibwira Abefeso hariya bice bingahe 15 avuga ngo mumenye uburebure bwarwo mumenye n'ubugari bwarwo n'ubujyakuzimu n'uburebure bw'ikigejo haleluya kugira ngo mukure mugeze ku gakiza haleluya ibanga riri mu gukomeza guhishurirwa urukundo rwa Kristo Imana y'urukundo najya ngo gusazana ni ijambo ryo muri Luka 10:42 umwami Yesu aramusubiza ati Marita Marita uriganyira wirushya muri byinshi ariko ngombwa ni kimwe Mariya yahisemo umugabane mwiza azaha hari
kugura izo kositime zihenze, hari ukugura izo nkweto zihenze, ugashyiramo akawe kose, hari ugutanga ibya 10 n'amaturo kugira ngo wemerwe imbere y'Imana. hari imihango 870 agomba gusohoza kugira ngo imbere y'Imana uzemerwe. Ariko icyo Imana isaba ni ikintu gisuzuguritse, niyo mpamvu yashimye kudukirisha ubupfu bw'ibyanditswe, kandi ni nayo mpamvu yafashe ibintu bisuzuguritse byo hasi byoroheje nyuma y'ibindi kugira ngo ikoze isoni biriya bintu by'imbaraga byo mu masuperimarishe, ibyo bintu byo muri byo gutanga isaka wawe n'ibindi byinshi. Rero nibaza ko ahangaha ariho idini ripfiriye, kuko idini ryo ripfiriye muri ibyo bintu by'ibiguzi. Niyo mpamvu icy'Imana ihamya cyangwa icy'Imana ishaka cyo kirasuzuguritse hasi. Kandi urebye koko uriya mwambaro uza ku isi waje usuzuguritse, uvukira ahantu hasuzuguritse hatatekerezwaga, ubaho ubuzima busuzuguritse. Ni nayo mpamvu kugeza na n'uyu munsi bakimushakira muri biriya bintu binini, ariko nyamara barahushije. Ese ashimwe ugere nubatswe, amagambo yose yavugiwe ahangaha nubatswe kabisa, uraryoshye. Mpagaritswe ahangaha no kugira ngo basangize nanjye uwo munezero wanjye nkuye ahangaha mu magambo yavugiwe ahangaha. Ariko burya babwirwa benshi akumva beneyo. Rero hari ibyanjye numvise, nawe ushobora kuba wumvise mu ibyawe. Ibi bintu byavugiwe ntabwo byapfuye kuza gutyo. Hari amagambo mwene data Jean Paul yavuze ngo dukwiriye kwambara intwaro zose z'umwuka. Intwaro zose z'umwuka agenda agusha kuri Yesu. Byose ntitwasanze ari Yesu. Izo ntwaro zose urareba ugasanga Yesu. Bazanye ibintu by'ubukwe hano, hazamwe ikanzu. Ababatirijwe muri Kristo bose abambaye Kristo. Buhaje mu inyenyeri, twumva izo nyenyeri nazo ari Kristo. Kristo. Yewe rero iyo abantu bagusha kuri Kristo, numva bari kumvugira ibintu. Numva ari uburyohe kabisa. Buriya nta kindi kiri muri iyi Bibiliya uretse Kristo. Utamubonye undi wabonamo ni shitani muri iyi Bibiliya, wahuriramo na Satani. Rero hari akantu ngira ngo nanjye mvugeho ku byerekeranye n'ikibazo cya Dieudonné. Dieudonné yabajije ikibazo cyiza cyane, ati none yako karirimbo ko numva karimo ibintu by'inyenyeri, tuzambikwa amakamba, twambikwa inyenyeri, kandi iyo nyenyeri wavuze ko ari Yesu. None Yesu azaba ari ku makanzu, abari ku makanzu yose. Mwene data nawe yavuze ibintu bijyanye n'urukundo, ati turukwirakwize tujyane, kandi icyo ushaka ko bagukorera aba ari cyo nawe ukorera abandi. Kandi nanjye ndabizi neza yuko udashobora kwihererana ibintu byakugiriye umumaro, byakubyimbiramo ugaturika utabonye uburyo ubivuga. Hari ibintu twakomeje kuvuga ahangaha bijyanye n'umudendezo muri Kristo Yesu. Rero nta kindi gituma turyoherwa no muri Kristo Yesu uretse uwo mudendezo nyine tubonera muri we. Uwo mudendezo utariho, ibyo byaha wa mugani niba ari Erika bivuze,
ubabariwe ibyaha ariko kandi ukimwa uwo mudendezo, byaba bikumariye iki? Ni wowe wabivuze, ni Joseph wabivuze. Byaba bikumariye iki kwe? Uramutse ubabariwe ibyaha ariko ukabura umudendezo. Ibi bintu mwene data Tadeyo azabisobanura neza, kuko niba ubyumva neza uturenza twese ahangaha. Kuko nigoboto bikiri mu maguru bajya ntaravunika cyane, ariko yaravunitse ntibumubone gutya. Uzi kuba uzi ko Yesu nta kindi cyamuzanye uretse kubabarira ibyaha, ukaba uzi ko wababariwe ibyaha ufite ubugingo buhoraho, ariko kandi ukaba ushinyirije iryinyo ku rindi, umunsi ku wundi uri mu itizi udaseka. Ntabwo ari umudendezo wo mu idini basi, ahubwo abantu barihangana, abantu barihangana kuko ntacyo. Noneho yewe rero ikintu nakuyemo mu magambo mwene data yabajije, ayo makamba n'izo nyenyeri n'ibiki byose, kandi akaririmbye aduhindukira turi abakozi b'Imana. Kizina rero nanjye nibuka icyanditswe muri Bibiliya. Reka tubanze mu Abafilipi igice cya 4. Urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 1 aragira ati, nuko rero bene data abo nkunda kandi nkumbura, ibyishimo byanjye n'ikamba ryanjye, muhagararane mushikamye mu mwami Yesu kandi bakunzi banjye. Nongeye gusubiramo, nuko rero bene data abo nkunda kandi nkumbura, ibyishimo byanjye n'ikamba ryanjye, muhagararane mushikamye mu mwami Yesu bakunzi banjye. Noneho tujye mu Batesalonika ba mbere. Batesalonika ba mbere igice cya 2 umurongo wa 19. Abatesalonika ba mbere igice cya 2 umurongo wa 19 haragira hati, ibyiringiro byacu ni iki? Cyangwa ibyishimo cyangwa ikamba ryo kwirata? Si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu ubwo azaza? Kuko ari mwe cyubahiro cyacu n'ibyishimo byacu. Kanongere usubiremo, nongere soma ahantu humve neza. Uyu ni umukozi w'Imana Pawulo. Ibyiringiro byacu ni iki? Cyangwa ibyishimo byacu ikamba ryo kwirata? Hari ikintu kibanza hano, ni ibyiringiro byacu. Icya kabiri ni ibyishimo, icya gatatu ni ikamba, kandi ikamba ryo kwirata ni iki? Ibi bintu uko ari bitatu ni iki? Ibyiringiro byacu ni iki? Cyangwa ibyishimo byacu cyangwa ikamba ryo kwirata? Si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu ubwo azaza? Kuko ari mwe cyubahiro cyacu n'ibyishimo byacu. Bindi vugo ni ngororano yacu. Yewe ngoya nibo kamba, nibo byirato, nibo imbere y'umwami wacu Yesu Kristo. Kandi abo bashushanywa n'inyenyeri, ko bazarabagirana nk'inyenyeri. Ubundi inyenyeri ni Yesu, sibyo? Inyenyeri ni Yesu, ariko kandi ngo wifatanije n'uwo mwami nawe ababaye umwuka umwe nawe, ababaye inyenyeri. Niba Yesu ari inyenyeri, ubwo nawe ababaye inyenyeri. Noneho uwo muntu ndamufite ku bitugu, ya maranka y'abajijero niba arabajijero imbere ya Kristo. Pawulo aragerageza gushushanya ibi bintu nk'uko mwene data Gregoire yagerageje nyine kubiririmba, nk'uko na Yohana nawe yabishushanije. Buriya ntugire ngo mu ijuru hari imihanda y'izahabu.
ntayihari abaye imihanda nahase kwihari asumba ahandi ni imvugo yo kugira ngo abantu babashe kumva itandukaniro bwiza bwaho ukuntu batatse amabuye y'agaciro za yasipi na byose iyo ngiyo ariko wapi hariya ni mu bwami bw'Imana kandi Imana y'umwuka muri ubu bwami bwacu twebwe ni twebwe dukeneye ibyo bintu by'amazahabu ibyo bintu bazi nta mukene ubayo ivuga ngo azatubagira ibibyibushye azatubagira ibibyibushye uretse ba bandi hari idini rifite uko kwizera babandi bahoza baswarate bagatanga zakati abo ngabo hari igihe ngo bazabagirwa ibibyibushye cya tangawizi n'abagore beza bafite amazima ibyo bitandukanye cyane n'ibyiringiro dufite mu mwami wacu twebwe nta bindi bihembo dutegereje mu ijuru iki kintu mucyumve neza bitigeze ibyo ugutwi kutigeze ibitarigeze byinjira mu mutima w'umwana w'umuntu ibyo ni byo byiza Imana yabikiye abayikunda ntabyo tuzi ariko hari icyo tuzi uko bizaba bimeze icyo tuzi cyo ni kimwe uyu munsi ngo ntabwo tuzi tuzirata hariya uretse Kristo ariko kandi tuvuga Kristo hari n'iminyago tuzaba dufite nibo Pawulo avuga ahangaha hari iminyago tuzaba dufite ariko tekereza kurema sinzi ko bizaba bimeze ariko tugerageze basi gushushanya ubu ngubu twese duhuriyeyo turi mu ijuru turi mu bwami bw'Imana uko tumeze gutya twibukiranye tari kwibuka cya gihe militsi yazaga harya waje uvuga ngo haleluya militsi uba mu mudendezo bari kuvuga ijambo n'iki militsi araje tuma umudendezo haleluya yateje akavuyo ariko ako kavuyo nako ni keza tukamwibukiraho iyo amaze ukwezi amezi abiri ataboneka twibuka ka kavuyo niho gatuma tumwibuka rero uwo mudendezo w'abana b'Imana ni ukuri hariya tuzaryoherwa buri wese afite ukuntu yirata mugenzi we shima mugenzi wawe burya warandemesheje burya wavuze ijambo numva ndafashijwe icyo gihe rero ni nkaho bakubise inyenyeri ku bitugu urabapfiriye rero pasiteri ubona nk'ubu urimo kuvuga gutyo wari umukristo arimo kubishushanya yuko azabwira mugenzi we waramfashije urabona ibi pasita avuze nibyo Yohana nawe yandika yabivuze ashushanya ko abaho igitekerezo cy'ubwiza n'umunezero bizaba biri mu ijuru ariko cela ne veut pas dire que uko yabibonye niko bizaba nako rero pasita nawe arimo kuvuga gutyo arimo kudushushanyiriza umunezero uzaba uri hariya ahantu tuhahuriye ni nk'uko nta mpande eshatu ziri mu ijuru kandi njyewe mbaza ikibazo nko muri kamere yawe njyewe ibintu ari kuvuga kuko byumva neza njyewe mbabwira umuntu unezeza hano muri uru rusengero ni umuntu uza atumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iyo ahagaze agakubita ibintu akabivanga akabicurika araryohera nkagubwa neza avuga ati sawa ngwino wige numva umutima wanjye ubwiye kandi igituma nezeza simbabeshye uwo ni igihe dore twese twaje duhuza buri
cyane rwose. Njyewe rero ngubwa nabi babwiza ukuri. Umuntu utuma ngubwa nabi nk'ababa kamere nka yo ni umuntu wamenye ubutumwa bwiza ugaye umuntu uri guhuza arandya akashegesha niyo yavuze mba numva ari nk'intambara yemewe namubwiye kuko nshaka ngo ahobagire kugira ngo uko agenda amenya nibwo ubyumva ko wahobagira. Sasa nitabona uwo muntu ntabwo mbabona yibagiwe aho yatuye kuko ntaba afite ishavu n'intimba by'uwo mwene isuku byamucanze none Bibiliya ngo bagaruze umutima w'umugwanyi. Hallelujah. Tunaenda kuweka washa. Ndio kuweka ndyohewe. Hanyuma ikibazo nashaka kubaza. Kuravuga ngo umuntu wese afite imagination yiwe. Umuntu aribaza ngo tuzogendera mu mabarabara y'izahabu ya diamant. Ikintu cyose cyiza numva umenga icyo kizoba kiri mu ijuru. Donc kirenze icyo umaze kubona n'amaso yawe. Iryo jambo rivuga ngo ibyo amaso atarabona abantu batarumva ibyo nibyo yateguriye abizera. Ibyo twe ntabyo tuzi kubera ntabyo turabona deja. Mugabo icyo twizeye ni uko Kristo azoza. Iryo jambo ndarikunda. Haleluya. Tuzosa nawe. Rero ikibazo cyanje ni ese bitwashika mu ijuru tuzomenyana. Nzomenya ngo pasiteri ndakuyambire ko ndakuyambira. Menye ngo kandi ndashaka kuramutse. Kana ndo mukumbuye. Hejuru ho kuna karamata. Ndashobora kukaramutsa. Yagobera na François Liliya. Bavuga gore gore. N'abandi mwese. Urumva rero hari icyo twibaza mu by'ukuri. Turibaza tuti ese koko mu ijuru tuzamenyana ariko turamutse turabamenyana wumva uwo munezero twaba dufite muragerageza kwimajina ubu ngubu hari akantu kajya kadutera kuraje n'aba bakozi b'Imana nyine wumva baba Gade na ba François n'abajyana bavuga ubutumwa nyine umuntu wese uvuga ubutumwa hari ikintu kimunezeza iyo yumvise hari umuntu ushimira Imana kubwi waramfashije wankuye ahantu wangiriye neza ushima Imana yagize yabahuje Imana yaguhaye nawe ibyo zose niki ariko kandi no kumva ko hari ikintu wamariye mwene so ni nkuko nanjye mbese mbirata nk'ubu turi aha ngaha ubu ntashye ntavuze aha ngaha hari ikibazo hari uwahomba aha ngaha ntashye ntavuze kubera iki kuko icyo mwakiriye namwe muragitanga kandi neza bigatuma ubwami bw'Imana burushaho kugenda bwabo nk'ubu ngubu Gregoire rwose kiriya kintu yavuze byibura base mu mwaka ngereranyije n'umukene bwacu ariko tugasohoka tukavuga ubutumwa nabo mu cyaro hirya no hino bakabwumva ku bukweri kwipigapize narimwe mu mezi 3 ntabwo twasohoka kweri nitwagere twagende gupanga giterane hano mu tapi rouge Nyamirambo mu byumweru bitarenze bitatu kabisa tugapiga igiterane hari tukava hariya tujya Mahama tukava Mahama tureba handi hantu tujya niba ari ku Murindi tugakubita igiterane hariya ku Murindi tukava ku Murindi tujya Huye
niba ari Huye niba ari hehe mbese ahantu hari bene data uko urabona hari ikintu Yesu yabwiye abigishwa be ajya kubohereza abaha ibanga rimwe avuga ati nimugenda muzashaka ahantu hari umwana w'amahoro umunyamahoro mushaka ahantu hari umunyamahoro nimumubona bana mwinjiriwe musangire ibyo abaha ko muzaba mubonye inzira yo gucengeza ubutumwa bwiza ahantu hose naho hari mwene data buriya tubasha kuhaprofita tukavuga ubutumwa bwiza kandi hakagira abasigara bavomerera Imana idufashe rero bene data tuze hano tutameze nk'iki ariko nanone tutavuye uzi kuva igikoresho cyakira gusa ntigisohore kandi cyaba ari hatari ariko kandi nanone ntibyinjirire ahangaha ngo bisohokere ahangaha bigeremo bigere imbere noneho bigaruke bitanga umugisha bigaruka ari ibindi ari Kristo mbese Kristo muri twe bya byiringiro by'ubwiza tubisohore n'abandi nabo babyumve abandi nabo babimenye ni ukuri turanezerewe rero turanezerewe uyu munsi amateraniro yacu arashaka gusorezwa ahangaha kubera ko hari indi gahunda tugiye kwinjiramo ariko nayo iratureba hari mwene data ufite ubukwe mwene data Jean Baptiste ntabwo mumubonye none ntari ahangaha umwe wundi ukunda nawe gufilima ahangaha kugira ngo bigendane na kiriya cyanditswe cy'uwizera n'utizera uwizera n'utizera mu bijyanye no kwizera iyo ni context ni ikindi kibazo aho ni ahandi natwe ubwacu nanuza na Amos arabivuga ariko ntabagendana mu nzira batabanje gusezerana natwe hano kamusomere cyanditswe Abaroma 7:14 aba mu kuko umugabo utizera yezwa kubw'umugore we kandi umugore utizera yezwa kubwa mwene data we iyo bitameze bityo abana babo baba bahumanye ariko none dore n'abera ariko umurongo wa 15 icyakora wa wundi utizera niba ashaka gutana atanga mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore ntaba agihambiriwe iyo bimeze bityo kuko Imana yaduhamagariye amahoro wa mugore we ubwirwa n'iki yuko utazakiza umugabo wawe nawe wa mugabo ubwirwa n'iki yuko utazakiza umugore wawe wamwe twebwe abizera hari icyo tumenya mu bijyanye n'ubu buzima twebwe twahamagariwe guhindura abatagize gute abatizera niba rero wabanye n'umuntu utizera cyo si ikibazo ubwo wowe wagiye guteza intambara iki cyigisho ariko nyigisho iwacu kabeza kuri ADPR ugeze ku bintu bya divorce sikuru byari bisheje iyo umuntu wizera akavuga ngo arizera yagiye mu bya divorce sinzi uwo muntu ntabwo abatubeshye ntabwo aba yizera mu bijyanye n'ubuzima bw'umwuka koko umuntu wamenye Yesu Kristo yabanye n'abandi cyangwa udaturanye uhatira mwene so guhindura iyo yanze guhinduka uramwibonera ariko wowe hari imbuto igaragaza ko wagize gute ko wizera harimo yavuze yitwa kwihangana ko mwarangije kugira gute kuba umuntu umwe hanyuma birashoboka ko wanamuta ejo ukazata n'undi neza ntabwo ndashaka ariko ngeze Vamos ver o dedo.
nashaka gushimangira akantu kamwe hari ukuntu kamukiza kandi bashaka kuyinjira neza ibyo bavuga ngo ushobora gutanga ako kantu gatinze kuko wavuze ijambo ryiza ni ukuvuga ngo mbere aba bantu yuko bajya ku bana babanje gusezerana buri muntu yagaragaje pozisiyo yiwe yenda mu bijyanye n'imyizerere ngo yewe umurokore agaterana uremera yuko nubwo dutandukanyije imyizerere yewe umuntu ari mbayeho mu by'Imana niko nzakomeza nawe ati ndabyemeye bikaba ari amasezerano ari aho ngaho noneho bamaze kugira mu rugo nk'uko muri Eric yabivuze akaba kigeugeu ndumva ni muri yo angle bashaka kuvuga yuko ushobora kubyitambikamo urabana ugiye kinyume k'ibyo mwasezeranye niba ushaka kubaka rero umudendezo mugenzi wawe icyakoze ntabwo ari cyaduka wari usanzwe ukizi waranacyemeye niba utacyemeye rero kuba mushaka gusenya ushobora gutanga kabisa ibyo bintu bijyamo hagati ni ubuyobozi bwa leta nk'uko pastor bivuze ubuyobozi bwa leta hari ubuyobozi bufite ubwo burenganzira rero n'umuyobozi wo n'ibyo mu mwuka nawe akomode datandre yavuze ngo akomode datandre yavuze umupfakazi ushaka kandi kumubwira umupfakazi ibyo ni ibisanzwe kabisa none se ugira ngo twebwe twe twishimiye yuko mwene data tuzi ko ari mwene data kabisa ajya gushaka mu bapagani kugira ngo twe twabyishimiye ntabwo twaturi ariko kandi niyo bakundanye nta burenganzira dufite bwo kubabuza kuko niba uzi icyo yamukundiye mu buryo bw'umubiri nongereho impamvu buriya iyo umutima wakunze uba wakunze hari ibibazo bijya biba hano hanze umusore agakunda umukobwa noneho abiwabo w'umusore bakanga umukobwa none bagashaka yuko arongora uwo bashaka uzi igikurikiraho sawa kugira ngo abane amahoro n'umuryango kandi awushimishe arajya kumurongora kuko atamukunze azamuca inyuma azamuca inyuma mu buryo bumwe cyangwa ubundi ajye kuba wakunze hariya so rero nuko pastor bivuze ku bintu byo gushaka nta munsi kuba urukundo Imana yoyo yemera gusenga ariko urumva yewe madamu bakundanye imyaka 8 bakoranye imyaka 5 hereye saa moya tugatandukana saa 3 n'igice dukoranye imyaka 5 ntituziranye ururavu ari isasi ubwo ni ukuri ururabo rero ubundi tugeze kuri etape yo kubishyira hasi gutanga amakuru ko urumva twarakundanaga byasezeranye twasinyanye aza kwibuka ko ari umudivantiste yibuka ko nanjye ndi umurestoration ubwonko buba burahagaze agatekereza ko ururavu kavaho haza k'imiryango bibaho umudivantiste kubana n'undi iyo ni haramu murabizi ati shu ikarame shu none tuzasezeranira he mu rusengero rero kesi nabyose ariko njye narayitekerezaga ariko ngasanga mu myaka 8 nta na rimwe turaganira iby'amakanisa
bibaho sinajyaga nanjye nibuka icyo ndi sawa ndavuga ati buriya rero abadije ni abanyamategeko n'agakamba buri iwabo imisunga yatangira ndavuga ati ntiwamugane se tuzasezera nanjye ipanci nigira ipanci kugira mwumve se wamugane tuzasezeranira hiye turabizi twebwe mu badive n'ikizira bitamubwira ati kandi koko ni ukuri ubu se bigenda bite ati ubwo rero ariko ndabakunda abadamu n'abana beza ibyo batega amatwi gusa aguha amakuru yose ito n'ito ati rero ati uko bimeze ugomba kuza ukiga wamara kwiga ukabatizwa ashyizemo umubatizo yaramumekeje bwa kabiri nakomerekejwe n'ababuranama nkora muri yereka nakozemo imyaka 9 bashinze umubatizo ndababwira shefu kuzima kubiteza genda utekereze neza kuko nari maze kubabara iyo nihanganiye umuntu nkamurandira ndakuranguriza niba n'ubundi ucumbikiye no mu zuru ryawe umupfune ngenzi nta ugumva nakurata sinzi none ndamureba numva ndababara tuzi amakuru ngewe mumpamagara mva mu rugo nta by'idini twavuga unjyana kwa bosi nta dini bambwiye urumva nari naranga contract nasinye nta dini ririmo tekereza neza urebe mu nshingano wampaye niba nzigenza neza z'akazi nyuma y'ibyo aho nagenze nabi kora ripoti nitabe komite de suivi mburane impana kandi niba ntaho kubahanye idini mujyemo turiganira utantegeka bari dupfuye iki nabatijwe mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka mugenzi wanjye ari nawe wari utumye nza aho ngaho yabatijwe rwihishwa arambisha turara ubwo abatijwe mu izina rya Kristo niwe mubatizo ndababaza ati Kristo ninde Data ninde baramumbwira Umwana ninde baramumbwira Umwuka wera ninde baramumbwira ari tofauti gute cyangwa atandukanye na Kristo ko mubwiye ko ari umwe amahoro gukora akazi noneho kugira ngo ifu bamwe turangana dusigarana nyine dukoresha uburyo ababazanye rero umubatizo wo kubatizwa ababana kurumva rero ruravu rwari rurimo sinari kurakara nkuko narakaranye na shefu ni uburakari bw'amahoro ndamubwira nti ziga nzabatizwa babikaze shuma arambwira ati noneho bifata igihe kingana iki arambwira ndavuga ati rero harya dukundanye imyaka ingabo 8 iryari twaganiriye ku igihe byo bibuze turakundana ntidukundana turakundana hitamo ati munyanja Data yari umukatolike abaje gushyingura ntibabibona abaje gushyingura Data barabibona mama yari umuadipi umva mu bwana nibuka ko Data ngo bagiye gusezerana ya makuru nyine abana baganira n'abana urumva papa yatakayemo abonye mama tuyomushije ntabona nzabona arahenda ati dusezerane iwacu hasigaye umunsi uzongera kukubwira ngo ngwini iwacu uwo munsi uzisubira iwacu mama nawe kuko yari yarakunze nawe urabyumva papa yari iboga abo atuye umutipe sinamugoka ati dusezerane barasezerane sinigeze numva kuva mvutse urabizi muri Kongo abahabaye barabizi batanga ufata urusake rungana gutya ukajyana mu ikanisa n'ituro igisekurume cy'ihene bajyana mu ikanisa n'ituro barasarura imyaka bajyana umwe yajyanaga mu rusengero rw'iwabo undi akajyana mu rw'iwabo uko babyumvikanye nibuka ndamubwira ati rwose sheri urukundo rurahari ugiye gufidira sasa hendera iwanyu ukurikije urw'unkunda
nirwo rugukoresha umumpendahende ubampendahende dusezeranye muri restoration ahasigaye naguherekeza no mu bagize rimwe na rimwe ntubishaka ariko rwose uzabugiriye neza niba unkunda ntabwo ngutisha idini arabitekereza sinzi abo yabajije bakuru bamwese ariko imyaka 8 uri nabo murakundana bikaze twese ntitwari tunabizi ikindi usezeranye sinigera no mwumva nta na rimwe turigera dushotora ntibibaho ariko uyu munsi ikintu cyamubabaje yagiye adateranye amawodiyo mukunda gukora mukazi François yanyamwoherereza uyu ni François umunsi naje nzateranira iwanyu ni François ati umunsi naje nzateranira iwanyu ariko se ndamusaba ngo mukubita wodi wamwumvishe François uwo mugabo wundi rero ngarambe nurya muzehe wabonye warabiwe ati niwe ati gadi rero ko aramuzi nawe namumweretse n'umudamu we uri aramuzi ati aba bantu uko bakaze ati bavuga ibintu nyine twavugaho ni icyerekeranye n'imibanire n'imibano hagati y'abashakanye nuko ba data na ba mama bashakana nta mwuka wera bari wari ariko bakaba baragiye basazana nta wishima ariko ugeze isaha kuko inyuguti zisha amaso umuntu arajya gushaka yewe ndategeza ko umwuka wera azavuga cyangwa se imana izavuga nyamara kubana ni amasantima ni abantu babiri ni bwa bugirigiri bugira babiri ubugirigiri bugira babiri ni ukuvuga ngo rero nta wa gatatu ugomba kuza ikinyarwanda kirasobanura icyo kugira ngo twishyiraho neza icya mbere na mbere ni uko mwene muze yavuga ati inyuguti zisha abantu biratwisha nanjye icyo bikoze icyo nakundanye n'umudamu imyaka 6 hagati y'6 n'8 birangira bidaciyemo ariko isi izo mpamvu ugiye ku idini twavuye ariko icyo ngira ngo uvuge cyo nuko uzategereza ko umwuka wera azavuga imana izarinda kumuhishurira kuko njye natashye ubukwe rimwe abantu bari gusaba bahitera baza umukobwa wiyimiraga kwegera maze ati uyu musore mwahujwe nanjye tugiye twahuriye mu nzira turakundana umugabo we muvugabutumwa arangirira amazi ati wowe ninde muntu waba warakoranye tugiye n'umwuka wera wandangiye n'imana yavuze ariko urwo rugo rwamaze iminsi ingahe wa mugore yafataga wa mugabo we akamuzirika ku gitanda akamukubita umugabo yaragiye abura ijambo aramubwira ati kandi uno mwana ubuzina byawe ntuzamukozeho n'urutoki kuko nta n'umutwe wawe uriho ntago ari uwawe uno mwana tekereza ko bwarabaye abantu benshi baramubona kandi umugabo yavuze ko umwuka wera wamurangiye ko Imana amurangiye ariko umukobwa wivugiye yuko bahuye bagakundana nta kibazo kugira ngo tujye dufatanya ahangaha mwakoze oya ni ukuri bana b'Imana tujye tubwizanya ukuri tureke ibintu by'uburyarya by'uburokore ntazi tubwizanye ukuri tugiye kubana kubera iki bigiye kutubanisha tureke ibintu ubundi idini niryo rigira imihango n'imigenzo n'imisiririzo n'ibiki byose ariko muzarebe ntabwo bimara kabiri wabo ntabwo bimara kabiri ariko abantu bazi icyo bagiye gukora baragikora nuko rero hari umwene data niwe